Muraho neza, igitondo cyiza cy'umugisha, mbanje kubaramutsa mu izina rya Yesu. Dutangirane dusenga. Mana, tukuragije iki gitondo cy'umugisha, tunagushimira ko utugejejemo turi amahoro. Nsabiye buri umwe wese ku isi, umuhe umugisha, umuhe ubuzima buzima, kandi ukomeze udushoboze kugukiranukira, uduhe gukomeza kwirinda ibyaha n'ibicumuro mu izina rya Yesu. Amen. Igitondo cyiza cy'umugisha rero, ngiye kukwibira ibanga ry'ahantu wakura amahoro. Amahoro nta handi wayakura. Tubanze dusomane ijambo ry'Imana riri muri Yesaya 26 umurongo wa mbere. Umutwe w'amagambo uravuga ngo amahoro y'abiringira Imana. Ni ukuvuga ngo kwiringira Imana byonyine nibyo byaguha amahoro. Nibyo byaguha amahoro, ukishima ukanezerwa, wababazwa ariko kubera ko wiringiye Imana bikaguha amahoro. Haranditse ngo ku murongo wa 4 haranditse ngo mujye mwiringira umwami iminsi yose, kuko umwami Yehova ari we rutare ruhoraho iteka ryose. Amena. Nimwiringire Imana, niyo izabashoboza muri byose, nizakubasha kurenga ibibazo, kurenga uburwayi, kurenga ibigutsikamiye byose. Ijambo ry'Imana ryambwiye ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni. Wiringiye Uwiteka ufite amafaranga menshi, ufite ubutunzi bwinshi, wiringiye Uwiteka ufite ubuzima buzima, wiringiye Uwiteka nta gucika intege. Ni ukuri Imana ikomeze ibahe umugisha mwinshi, kandi mukomeze mwishimire Uwiteka iminsi yanyu yose yo kubaho kwanyu. Nawe azabarengera, azabashyigikira. Nubwo turi mu bihe bigoye biruhije umugenzi, ariko mwiringire gusa. Niwe rutare rukomeye, niwe ngabo idukingira imbere n'inyuma, iburyo n'ibumoso. Imana ibahe umugisha. Aho urebye iyi video ukayirangiza, Imana ikomeze ikugire neza mu izina rya Yesu. Amen. Mana, nkweretse imitima yakiriye iri jambo, uyihe gukomeza